Mwaramutse abanyeshuri bo muri district kuva mwa gatatu kugeza mwa cumi na kabiri. Uyu munsi tariki 30 kwa munani hari itegeko ryacishwiho shasha nyine ryo gu providinga new login kuri computer zanyu. None ubu nyine tugiye kuba cishaho nyine uburyo mwoza muzamu loginga yene n'uburyo a step muzamukoresha. Icya mbere kuri screen yawe bazaza bagusaba login ya username. Nurangiza kuri step ya kabiri bagusabe password. Nurangiza kuri screen yawe azazaza pictography kuri screen yutari wabona nubwo ikiri nshasha. Nurangiza azazaza 9 pictography options nurangiza choosing yawe ushaka gukoresha. Nurangiza selecting a pictography azazaza confirmation kuri screen. No kuri yo confirmation uzazikoresha buri gihe ugiye gushyiramo username yawe na password. Buri gihe uzaza gukoresha iyo username azazaza patrons spectrum 15 nurangiza uzaselecting yawe ushaka. After that uzaza completing login yawe ubone kwinjira muri computer yawe. Murakoze.